Ibiganiro mpaka. Ibiganiro mpaka ni ibiganiro biteguye kandi bigamije kwigisha, aho amatsinda biraganira ku nsanganyamatsiko runaka, hakumvikana ibitekerezo by'impande zose, uruhande rumwe rwemeza, urundi ruhande ruhakana. Ibi biganiro bigomba gusozwa hafashwe umwanzuro bitewe n'ubwiganze bw'ibitekerezo. Mu biganiro mpaka, buri ruhande rugomba kuba rufite ingingo zishyigikira ibyo ruvuga. Uyu munsi turi mu karere ka Rubavu, aho itsinda ry'abasore n'inkumi ryateguye ikiganiro mpaka ku buzima bw'imyororokere. Niba hari ibibazo ujya wibaza nawe ukabiburira ibisubizo cyangwa ukumva udasobanukiwe, ukomeze ukurikira ikiganiro. Insanganyamatsiko y'uyu munsi iragira iti: inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu nshingiro zitera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko. Ibiganiro mpaka byacu birabera ku kigo nderabuzima cya Busasamana, aho ingimbi n'abangavu bateranye ngo baganire ndetse banasesengure ibitekerezo n'ubumenyi basanganywe, ubundi bemeranye ku mwanzuro. Insanganyamatsiko tugiye gukora iragira iti: inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu shingiro zitera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko. Akoze insanganyamatsiko iragira iti: inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu shingiro zitera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko. Murakoze imbaga y'abateraniye ahangaha kana abanyemuramaka, abandi batemeranya n'insanganyamatsiko ndetse namwe turi kumwe ku ruhande rwemeranya n'insanganyamatsiko, mwese ndabasuhuje. Murasuzwa na Tuyizere Boniface, umuvugizi wa mbere ku ruhande rwemeranya n'insanganyamatsiko igira iti: inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu shingiro zitera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko. Mbere yuko dukomeza tubabwira umurongo mugari tugenderaho n'impamvu shingiro twemeza iyi nsanganyamatsiko, reka tubanze turebere hamwe ubusobanuro bw'amagambo agize iyi nsanganyamatsiko. Igisobanuro cy'ibiyobyabwenge turagisanga ku kinyamakuru cyanditswe ku itariki 11 z'ukwezi kwa 2017, cyanditswe na Kariza Liliane, aho Dr. Rwagatare avuga ko ibiyobyabwenge ni ikintu abantu bakoresha bikabatera impinduka mu mibiri yabo. Izo mpinduka zikabatera ibyishimo birenze, gutinyuka buri kimwe cyose, ndetse zigatuma bishora mu ngeso mbi zitandukanye zirimo n'imibonano mpuzabitsina idakingiye. Iyo bavuze imibonano mpuzabitsina idakingiye, ni igihe habayeho guhuza ibitsina kw'abantu batabihuje ariko badakoresheje agakingirizo. Ayo niyo magambo akomeye mu nsanganyamatsiko. Tukaba dufite umurongo mugari cyangwa se impamvu shingiro, impamvu nyamukuru dushingiraho twemeza insanganyamatsiko igira iti: gukora ikintu utitaye ku ngaruka mbi zacyo, kuko ubwenge bwawe bwayobye. Iri buze gusobanurwa nanjye bahagaze imbere. Tukagira impamvu shingiro igira iti: kugendera mu kigare k'urubyiruko bibashora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Iri buze gusobanurwa nanjye. Tukagira indi mpamvu shingiro yacu igira iti: ibiyobyabwenge bitinyura umuntu gukora ibibi adatinya. Iri buze gusobanurwa n'umuvugizi wacu wa kabiri Fisto, ndetse tukagira n'undi muvugizi wacu Batista wacu Obed, uri buze kutwunganira adushyirira umusozo ku byo twavuze byose. Twihuse ku busobanuro bw'impamvu yacu nyamukuru dushingiraho igira iti: gukora ikintu utitaye ku ngaruka mbi, kuko ubwenge bwawe bwayobye. Twese turabizi, ntabwo wagenda guhita ubwira umukobwa ngo ndashaka ko dukora imibonano mpuzabitsina. Nawe urabizi, nawe urabyumva, ntabwo yakwemerera, yagira ngo wanasaze. Ariko ndabaha urugero rwumvikana. Twese tuzi ikinamico Urunana. Harimo umuntu witwa Petero n'undi mukobwa bita Mutesi. Iyo Petero atamuhaye ku nzoga, ntabwo Mutesi yemera ko bakora imibonano mpuzabitsina. Ariko iyo Mutesi amaze gusoma ku nzoga nk'inshuro nk'ebyiri, Petero atangira kumukoraho, Mutesi agatuza, akumva yuko noneho bakora imibonano mpuzabitsina nta kibazo. Ubwo murabyumva, imbarutso ya mibonano mpuzabitsina idakingiye ni ukubera ya nzoga Petero amaze guha Mutesi. Nawe murabyumva neza, ntabwo udafite ikintu gikuri mu mutwe cyakuyobeje ubwenge, ntabwo wagenda guhita bitura ku mukobwa ngo ndashaka ko dukora imibonano mpuzabitsina. Tukagira impamvu shingiro igira iti: kugendera mu kigare k'urubyiruko bibashora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Twese turabizi urubyiruko, muri ya myaka y'urubyiruko, urubyiruko ruva ku myaka 16 kugera kuri 30. Iyo bageze muri iyo myaka ni hahandi usanga bafite udutsinda bagenderamo, bafite inshuti bagenderamo. Izo nshuti bahuriramo cyangwa se ayo matsinda bahuriramo n'abantu benshi batandukanye. Ugasanga harimo nk'abanywi b'ibiyobyabwenge. Iyo banywi b'ibiyobyabwenge baraboshya, akakubwira ati: ngwino tujya, nshaka ko dusohokana, nkakwereka ahantu tujya. Uretse gato nabwo umwanya w'ikibazo, mwamara gusohoka mukajyana mukabara kugira ngo somaho gakeya, ugatangira usomaho gake, akongera kugira ngo ngere usomeho
gakeya ntacyo uri bube kongera ugasoma icyo gihe iyo umaze gusinda wumva ko umuntu w'igitsina gore wese ukwegeye nta kindi uhita utekereza ni imibonano mpuzabitsina kuko ubwenge bwawe nyine ntabwo butuje ntabwo buri hamwe nta kindi cyatuma mwishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye usibye ibiyobyabwenge. ndabaha urundi rugero twese tuzi ingaruka mbi z'imibonano mpuzabitsina. umukobwa yatwara inda itateganije cyangwa se akandura indwara yandurira mu mibonano mpuzabitsina hamwe n'umuhungu. ariko namwe mutekereze izo ngaruka zose uzi ko ziri bukubeho wakemera gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye ahubwo kuko uba ufite ikintu mu mutwe uba ufite ikiyobyabwenge mu mutwe cyakuyobeje ubwenge bigutera bya bintu byose by'ingaruka kubyibagirwa ukumva nta kintu uri bube ukumva mbese nta kibazo na kimwe ufite bikagutera gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. bishatse kuvuga ngo ubaye atari ikiyobyabwenge kikuri mu mutwe ukareba ingaruka z'imibonano mpuzabitsina wahita utinya gukora imibonano mpuzabitsina ariko ikiyobyabwenge kiragutinyura ugakora imibonano mpuzabitsina idakingiye. tukaba dufite icyakorwa leta y'u Rwanda ifatanyije na minisiteri y'uburezi ndetse na minisiteri y'urubyiruko ndetse na polisi y'igihugu y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa bose harimo n'Imbuto Foundation turasaba ko bagira iki kibazo cyabo bakarwanya byimazeyo ibiyobyabwenge. tugashishikariza ababyeyi ko bakigisha abana babo ububi n'ingaruka mbi z'ibiyobyabwenge ku buzima bwabo kuko igiti kigororwa kikiri gito. tugongera tugasaba ko mu midugudu iwacu mu miganda hajya haganirwa kw'iyi ngingo tukagwanyiriza hamwe ibiyobyabwenge. tugasaba ko ibigo by'amashuri hakigishwa ingaruka z'ibiyobyabwenge. amadini n'amatorero agatanga uruhare mu kurwanya iki kibazo cy'ibiyobyabwenge cyugarije igihugu kiri gutera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko rwacu. kingiye ku byo twavuze nizeye neza ko muri kumwe natwe tugahaguruka tukagabanya ibiyobyabwenge bitera izi nda z'imburagihe mu rubyiruko. murakoze. ndabasuye mwese mwaje kumva ibiganiro mpaka ndibagaze imbere Dukunda Deborah nkandi umuvugizi wa mbere ku ruhande utemenye insanganyamatsiko kandi kumwe na bagenzi banjye Batista ndetse na Samuel kandi umuvugizi wa mbere kandi utemenye insanganyamatsiko igira iti inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu shingiro zitera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko. mu by'ukuri nicaye hariya ku mwanya wanjye umuvugizi wa mbere kandi rwemenye insanganyamatsiko yazagira ati ngo inzoga ngo n'ibiyobyabwenge ngo nizo mpamvu shingiro ngo imibonano mpuzabitsina idakingiye. mu by'ukuri ndagira mubwire ko inzoga n'ibiyobyabwenge atari zo mpamvu shingiro zituma imibonano mpuzabitsina ikorwa idakingiye mu rubyiruko. kuva na kera inda zaraterwaga kandi ibiyobyabwenge byabagaho. aragaruka agira ati impamvu yabo ngo kugendera mu kigare ngo cy'urungano ngo cy'urubyiruko. ese icyo kigare katabashe kudusobanurira ngo aduhe n'amakuru agiturukamo kw'izo mpamvu yabo zishingiro zivuga ngo ikigare ngo muri bagenzi babo. ndagira umuvugizi wa kabiri nahaguruka aze kudusobanurira icyo kigare icyo ari cyo. mwabonye ko twamwashije ikibazo aho kuduha ikibazo yanze kukiduha kubera ko ibyo yarimo kuvuga byose atarabyizeye ko ari byo. akaba yari amafite nk'itsinda ryacu dufite umurongo ubwira uti abatsinda bw'umwanya ikibazo cyawe abakoresha ibiyobyabwenge siko bose bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye. nibyo koko abakoresha ibiyobyabwenge bose siko bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye. urugero nko mu Rwanda abakoresha ibiyobyabwenge bangana n'ibihumbi 16. muri abo ngabo bari munsi y'imyaka 18 bangana n'ibihumbi 3. mu mwaka ushize dufite abana 17,500 batwaye inda z'imburagihe. ese ibyo 17,500 n'ibyo 3,000 mu rungano bihuriye hehe no gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? ndagira mubwire ko ibiyobyabwenge ntibituma habaho imibonano mpuzabitsina idakingiye. basigazo cyane. ese iyi mibare utubwira uyikura he kugira twizere ko igihugu ari ukuri? baje ikibazo cyiza. imibare ndi kubavuga ku kinyamakuru inyarwanda.com. tukaba dufite impamvu ya mbere igira iti ubumenyi buke ku buzima bw'imyororokere mu rubyiruko. nibyo koko ubumenyi buke ku buzima bw'imyororokere nibyo shingiro ry'imibonano mpuzabitsina idakingiye, cyane ko ntabwo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye urakoze. ikinyamakuru igihe kigaragaza ko 25.93% n'urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina idakingiye biturutse mu gukoresha ibiyobyabwenge. ese urumva koko nimba 25% bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye kubera ibiyobyabwenge urumva atari impamvu shingiro?
Bakoze twese ikibazo cyiza 25 bakwemana mpuzabitsina idakingiye kubera ibiyobyabwenge. Ese kuvuze ngo barabakoresha ibiyobyabwenge bagakwemana mpuzabitsina idakingiye 75 ndumva ko aribo benshi badakora imibonano mpuzabitsina idakingiye cyane ko 75% y'ibisigaye harimo ubumenyi buke ku buzima bw'imyororokere, nanone hakabamo amakuru make ku buzima bw'imyororokere. Ese iyo 25 na 75 ndagira ukora ijanisho ry'umubare munini. Tukaba dufite impamvu ya kabiri igira iti amakuru adahwitse. Nibyo koko iyo mpamvu ya kabiri mayibwirwa nk'umuvugizi wa Ndare Baptiste. Tukaba dufite icyakorwa leta y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa bakwiye guhugura urubyiruko mu kumenya amakuru nyakuri ku bijyanye n'imyororokere kandi bakamenya ubuzima bw'imyororokere ku makuru aboneye. Nibyo koko urubyiruko ruramuka rutojwe ruhuguwe ku makuru y'imyororokere bizatuma gukora imibonano mpuzabitsina bikingiye, cyane ko twabonye ko imibonano mpuzabitsina idaterwa n'ibiyobyabwenge. Kimwe ku byo maze kuvuga cyagenzi wanjye yaruze kuvuga bitemewe n'insanganyamatsiko igira iti inzoga n'ibiyobyabwenge si zo mpamvu shingiro zitera imibonano mpuzabitsina mu baturage. Nongeye kubasuhuza mwese muteze amatwi ibiganiro mpaka bahagaze imbere yitwa Tuyishime Fiston n'abandi ku ruhande rwemeranya n'insanganyamatsiko igira iti inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu shingiro zitera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko. Nicaye aha ngaha umuvugizi wabo wa mbere bita Debora yaje atubeshya cyane atubwira impamvu tutumvikanaho neza zitanafatika. Ntabwo impamvu yagerageje kwisobanura ngo natwe turanga tuyumva. Yaje atubwira ngo ubumenyi buke ku ubuzima bw'imyororokere. Ese kutari dusobanure neza umuntu wese ukora imibonano mpuzabitsina nuko abafite ubumenyi buke ntabwo agerageje kudusobanura neza. N'itsinda ryacu twaba dufite umurongo mugari ugira uti gukora ikintu utitaye ku ngaruka mbi zacyo kuko uba wataye ubwenge. Nibyo koko akenshi umuntu wanyweye ibiyobyabwenge akora ibintu atazi, akora ibintu ahugutse yibwira ko ari akanyabugabo yitera. Kandi ndagira ngo mwese mbabwire yuko ibyo ngibyo ari byo koko, kubera ko umuntu akenshi akora ibikorwa asanzwe adakora ari uko yanyweye ibiyobyabwenge. Mu yandi magambo niho twavuga ngo inzoga cyangwa se ibiyobyabwenge byamuteye akanyabugabo. Nibyo koko umuntu hari igihe aba afite imico myiza ariko kubera ko yanyweye ibiyobyabwenge bigahindura ya mico ye, imico ye igahinduka, ugasanga yakoze ibintu bitari byiza, ugasanga yishoye mu mibonano mpuzabitsina idakingiye kubera yuko ntabwo afite amakuru ahagije ku ibyo ngibyo. N'itsinda ryacu twemeranya n'insanganyamatsiko twari dufite impamvu yacu igira iti ibiyobyabwenge bitera ndaguhereza umwanya w'ikibazo cyawe witonze gatoya. Ibiyobyabwenge bitera umuntu gukora ibibi adatinya. Nibyo koko ibiyobyabwenge akenshi usanga umuntu wabinyweye akora ibintu ahugutse adatinya, nta n'ikintu atinya. Ese koko ko twavuze ko umuntu wese wanyweye ibiyobyabwenge ariyo mpamvu shingiro ngira ngo mbasobanurire neza. Umuntu wese wakoresheje ibiyobyabwenge wabikoresheje nabi, uwo muntu uribwira yuko nimba yakoresheje ibiyobyabwenge ikintu cyose yatinyaga ntabwo arongera kugitinya. Nagira ngo mbereze ikibazo cyawe. Ni gute umuntu yakora imibonano mpuzabitsina ubwenge bwe bwayo? Nagira ngo ngusubize neza. Tuzi yuko akenshi kugira ngo tutandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina hari inzira nyinshi binyuramo. None se nagira ngo mubaze, ese wakoresha agakingirizo aho mu ibiyobyabwenge? Ko tuzi ko hari amategeko abigenga kandi ubwenge bwawe babwatabaza. Ndaguhereza umwanya w'ikibazo cyawe windira iminota nakomeza kubasobanurira. Nibyo koko umuntu wese wakoresheje ibiyobyabwenge ntabwo aba afite umurongo mugari agenderaho. N'ikintu cyose yatinyaga ntabwo yagitinya kubera yuko aba yanyweye ibiyobyabwenge yibwira ko ari akanyabugabo yiteye, kandi koko niko aba yiyumva ahubwo ibyo ngibyo arimo atari. Ndabaza naguhereza umwanya w'ikibazo cyawe. urakoze. Ese n'ibyari ibyo byose uri kutubwira bishobora kuba ibiyobyabwenge? Nakubwiye ko ibiyobyabwenge mugenzi wanjye w'umuvugizi wa mbere yagerageje kubigusobanurira. Yakubwiye ko ibiyobyabwenge ni ikintu cyose umuntu afashe kikamuhindura imico ye n'imikorere ye ku bintu byose yakoraga. Ndakiye gushubijwe. N'itsinda ryacu umugenzi wanjye w'umuvugizi wa mbere yagerageje kubasobanurira icyakorwa. N'itsinda ryacu tukaba dufite icyakorwa
abantu bose ingeri zose ingabo z'igihugu ndetse na minisiteri y'uburezi na minisiteri n'ibigo by'amashuri n'ababyeyi bafite inshingano zo kuganiriza abana ububi bwo gukoresha ibiyobyabwenge, kuko umuntu wese wakoresheje ibiyobyabwenge ati umurongo yagenderagaho, imico ye igahinduka, imyifatire ye, buri kintu cyose yakoraga kigahinduka. Kandi tuzi yuko nta muntu muzima wakoresha ibiyobyabwenge ngo hanyuma amara gukoresha ibiyobyabwenge agere ku iterambere ryacu twifuza. Bityo rero nshingiye ku byo maze kubabwira haruguru, njye na bagenzi banjye turemeranya n'insanganyamatsiko igira iti inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu shingiro zitera imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko. nkaba mbashishikariza mwese kuza ku ruhande rwacu kugira ngo turusheho kwiyubaka u Rwanda rwacu twifuza. Murakoze. akoze ndabasuje mwese muteraniye hano mwaje gukurikira ibiganiro mpaka muriweho. Twita Imana Jean Baptiste nkaba ndi umuvugizi wa kabiri ku ruhande rutemera iyi nsanganyamatsiko. Abagabo batubwiye byinshi ku biyobyabwenge, ariko mubajije ikibazo wumvise ko nta n'igisubizo kizima ampaye. Nambajije ati ese n'ibyari ibyo byose by'ibiyobyabwenge batubwira bibi biyobyabwenge, ntabwo yabashije kukisubiza. Tuvuge urugero, dufate urugero nko ku nzoga. Mu by'ukuri ku muntu ubasha kunywa gake nk'ibirahure 2 gusa, icyo gihe ntibikibaye ikiyobyabwenge. Wansobanurira gute umuntu wanyweye icupa rimwe ry'inzoga ukuntu yataye ubwenge bikamushora kujya gusambana agakora imibonano idakingiye? Iki ngiki mwabibonye byose ko yananiwe kubinsobanura. Ntabwo bazi igihe ibiyobyabwenge biba byayobereje umuntu ubwenge. Nibaze badusobanurire neza, tubisanishe n'imibonano idakingiye, baduhe imirongo ifatika igaragaza ko imibonano idakingiye iterwa no kuyoba ubwenge. Noneho dukomeza ikiyobyabwenge, ahubwo kiba ikiyobyabwenge iyo umuntu atangiye kuba imbata yacyo. Uburyo utayibonye, uburyo utabonye inzoga udashobora gutuza, utabonye itabi udashobora gutuza, cyangwa se urumogi, icyo gihe niho babyita ibiyobyabwenge. Noneho dufata urugero, imibonano mpuzabitsina ni y'abanyabwenge. Sinzi ukuntu yakorwa n'umuntu wayobye ubwenge. Baduhaye imibare 55% bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye kuko bakoresha ibiyobyabwenge. Ariko nyine hasigaye 75, nk'uko umuvugizi wanjye yabisobanuye, 75 badakora imibonano idakingiye batayobye ubwenge. Murumva niwo mubare munini twawugenderaho duhamya ko kunywa ibiyobyabwenge atari byo bituma abantu bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Wabaza ikibazo cyawe? Urakoze. Utubwiye yuko ikiyobyabwenge gihinduka ikiyobyabwenge iyo umuntu yabaye imbata yacyo, utangira utubwira ngo ibirahuri 2. Ese umuntu yaza kuba imbata yo kunywa ibirahuri byinshi atarahereye kuri bya bindi 2? Urakoze. Ikibazo cyiza. Guhera ku birahuri 2 ntabwo bivuza ngo wabaye imbata yo kubura ubwenge. Dumva wasubije. Wakomeje no kutubwira uti waduhaye urugero rwiza atangiye ku ikinamico. Bigaragare ko ikibazo kitwugarije cy'ubusambanyi n'umubare w'umugenzi wanjye yagwaye 12,500 nawe ufata nk'ikinamico. Waduhaye urugero rw'umuntu wo mu ikinamico ukora imibonano mpuzabitsina ari uko bamuhaye inzoga. Iyo ni ikinamico, mu rurimi rw'amahanga bayita théâtre. Birabaje umuntu nkawe nimba ibyo uje kuvuga hano nawe ari théâtre, kandi twugarije ikibazo bagwaye umubare munini w'abantu batwaye inda kubera gusambana, ariko ntabwo ari ukubura ubwenge. Tukaba baduhaye ingingo ivuga iti ngo gukora umurongo mugari wabo, gukora ikintu utitaye ku ngaruka kuko wataye ubwenge. Uyu murongo mugari nta nubwo uhuje n'iyi nsanganyamatsiko dufite, ngo gukora ikintu utitaye ku ngaruka kubera ko wataye ubwenge. Ahubwo se umuntu ukora ikintu atitaye ku ngaruka n'ibyo ni umusazi. Umusazi kubera iki? Iyo yataye ubwenge atajya gukorana imibonano n'inyamaswa idakingiye akifuza umuntu, icyo gihe aba yabuze ubwenge? Ntabwo aba yabuze ubwenge, kuko aba afite ubwenge bwo kujya gukora iyo mibonano mpuzabitsina. Ntabwo imirongo ifatika igaragaza ko ibiyobyabwenge byo bituma habaho imibonano mpuzabitsina idakingiye. Tukaba twabahaye umurongo mugari uvuga ngo abakoresha ibiyobyabwenge siko bose bakora imibonano mpuzabitsina. Nibyo koko, abakoresha ibiyobyabwenge ni benshi cyane. Ibyo byose murabizi, twajya no muri polisi babitubwiye. Tukaba dufite impamvu ya kabiri ivuga ngo amakuru adahwitse mu rubyiruko. Nibyo, iki ngiki nicyo cyugarije urubyiruko, ni nacyo gitera iyi mibonano mpuzabitsina idakingiye. Kuko mufite amakuru adahwitse. Umuyu ufite inshuti yawe y'umuhungu araza akakubwira sheri ndapfuye ngo dukora imibonano, niturangiza urakaraba ntabwo uratwita.
ubwo n'ubumenyi buke. Sheri nidukora imibonano duhagaze ntabwo uratwita, ubwo n'ubumenyi buke. Urumva icyo ngicyo nicyo tugomba guhindura. Leta y'u Rwanda nicyo twabasabye mu cyakorwa, n'ababyeyi ntibongera imbaraga mu gukangurira urubyiruko kwitabira kumenya uko imibiri yabo ikora, bamenye uburyo bw'imyororokere, bamenye n'ikibazo kitwugarije ko giteye inkeke. Nabahamagara kuza ku ruhande rwacu tukarwanya ibitekerezo by'iri tsinda tutumva insanganyamatsiko kimwe. Murakoze. bahagaze imbere. Amazina yanjye nitwa Ezobet, abandi umuvugizi wa gatatu ku ruhande rwemeranya n'insanganyamatsiko. Iri tsinda ritemeranya n'insanganyamatsiko hari ibintu byinshi byagiye bivuga, cyane cyane ko basa naho batateze amatwi. Umuvugizi wanjye wa mbere ahaguruka yaje basobanurira icyo ibiyobyabwenge ari cyo, ariko mu bigaragara ntibashatse kucyumva. Umuvugizi wa gatatu arambabaje, aza akavuga ngo mbese ngo urubyiruko ngo rufashe umuturage tubiri tw'inzoga bakaraburenga kakanywa ngo iki cyaba ari ikiyobyabwenge. Nayo mwibutse ko biterwa n'ubwoko bw'inzoga washatse kuvuga. Akaraburi santiritiro 10 zonyine za kanyanga zirahagije kuba zagukoresha amarorerezi. Baje batubwira imibare. Umuvugizi wacu yabwiye ko 25.93% by'urubyiruko bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye bitewe n'uko banyoye ibiyobyabwenge. Bavuga ko ngo 75% ngo gasigaye ngo kaba ngo kwikingi. Nagira ngo mbibutse ko iyo mibare yavuze mu Rwanda dufite ko 54% by'urubyiruko ari bakoresha ibiyobyabwenge. Muri bo muri 54 25.93 bakaba bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye bitewe n'uko ari bakoresheje ibiyobyabwenge. Bivuze ko kimwe cya kabiri cy'urubyiruko kibamo ibiyobyabwenge, bose bakora imibonano idakingiye. Nagira ngo iyi mibare musubiremo neza byo muvuga ibintu mwabanje gutekereza. Tugendeye ku mpamvu yacu ya kabiri ivuga ngo ibiyobyabwenge bitera umuntu gukora ibintu adatinya. Barese gato ndazigweza urugero. Ibiyobyabwenge bituma umuntu akora ibintu bibi adatinya. Turabizi umuvugizi wa gatatu yigeze kuvuga ngo ibiyobyabwenge ni bibi. Turabizi twese hari ibiyobyabwenge, inzoga, urumogi. Inzoga zirimo amoko menshi, zazindi numwa hari zo mwita umumanuraje, murazizi cyane. Hari n'indi nzoga mwise sinzi ndongoye. Ese niba kuko inzoga ari nziza kuki bayita sinzi ndongoye? Bivuze ngo urayinywa bakakurongora ntunamenye ko bakurongoye. None se niba utamenya ko bakurongoye ukakumenya ko bakoresheje n'agakingirizo ntiwabyibuka. Bivuze ngo inzoga niyo ntandaro yo gutuma habo imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rugero. Ahangaha kuri impamvu yacu ya kabiri kuri izi nzoga, kuri aya moko y'inzoga dufite ubuhamya bwinshi bw'urubyiruko. Ndabaza bazi ikibazo cyawe. ese ko kuva kera inda z'imburagihe zari ku kigero gitoya kandi ibiyobyabwenge nabyo bihari, uyu munsi inda zikaba zariyongeye ibiyobyabwenge nabyo bihari, isano ni hagati aho ngaho ni iyi? Abajije ikibazo cyiza cyane. Kera inzoga zari zihari ariko zari nkeya ugereranyije n'ubungubu. Ubungubu abaturage bariho kera bari bakeya, bari ubungubu ni benshi. Bivuze ngo inzoga zabaga icyo gihe zari nkeya kuko bari bakeya, ubu zabaye nyinshi kuko umubare wiyongereye. Nizo ari gusubiza. Umuvugizi wabo wa kabiri yaduhereza ingingo yabo ya kabiri ivuga ngo amakuru adahwitse niyo atuma urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Ndaguhakaniye siko bimeze, kuko umuntu ashobora guhereza amakuru adahwitse ariko wowe ukaba uzi ko ubuzima bwawe ubugenda. Ngiye cyo guhereza amakuru adahwitse nkubwira ngo nituryamane duhagaze nturi butware inda y'imburagihe, ibyo ngibyo nkabyemera. Ariko kugira ngo mbyemere kuko ujyaho ujya ku gitsina cyane byo kundungura, nukuri abantu ukahamiriza akantu karayobya ubwenge kugira ngo mbyemere. Urumva wamwanemeye ko mubikora muhagaze kubera ko wabanje kumuyobya, ariko ari muzima namubwira ngo hagarara shabiriza igitsina cyane urongore, ubundi birahita byikora ntaturaba, ntabwo yabikwemerera. Ni ngombwa ko abanze kugira ute kuyoba mu mutwe. Rero mwabantu mwe muri byo gushaka gufata urubyiruko rwacu ngo mubabeshye ahubwo mutume bakoresha ibiyobyabwenge. Urubyiruko ibiyobyabwenge iyo wabikoresheje bituma ukora ibintu ntakoreka, nk'uko bisobanurwa na nuriya mudokiteri mugenzi wanjye umuvugizi wanjye wa mbere nk'uko yabivuze. Ikiyobyabwenge wakimwe gukoresha ibintu by'amahano utakagombye gukora, kandi wowe ukabikora wumva ko ari byiza, wumva unezerewe, ibintu byose uri mu munyenga ugenda nta kibazo. Ariko ibyo bintu wakoze iyo bimaze kugushyiramo nk'ejo mu gitondo uhita usanga ko wakoze amahano. Yaje aravuga ngo ikiyobyabwenge ngiyo wabaye imbata y'ikiyobyabwenge. Sibyo, kuba imbata y'ikiyobyabwenge no kwiba ubwenge biratandukanye. Ushobora kunywa inzoga nyinshi umunsi ukayiba ubwenge ugakora amahano, ejo mu gitondo ukaba muzima ukanihanuka bivaho. Kuba imbata y'ikiyobyabwenge ni igihe udashobora na rimwe kubaho utamenya ikiyobyabwenge. Rubyiruko abaryamana bakoresha agakingirizo si uko bo baba batanga ibiyobyabwenge, nako si uko baba banywa ibiyobyabwenge. Kuko yanywa ikiyobyabwenge n'agakingirizo ntiyakwiye kugakoresha uko umuvugizi wanjye wa kabiri yabivuze. Agakingirizo ugakoresha bisaba ubwitonzi n'ubushishozi.
wavuze ngo mbese ngo umuntu ngo yabye ubwenge ngo yakora imibonano mpuzabitsina ahubwo se umuntu muzima yajya gukora imibonano mpuzabitsina si n'ingaruka zirimo ntanikinge uwo muntu afite ubwenge buzima nagira ngo nongere mvuga ko mwavuze ati bari mu 17,500 mbese byose babitwaye banywa ibiyobyabwenge nakwibukije ko 54% by'urubyiruko bakoresha ibiyobyabwenge muri 54% umuderezi mari bari mwayipere ko tarifite n'inkuru igaragara hano kugiye yanditswe tariki 20/12/2017 saa 3:19 yandiko n'itwa Evariste Nsengimana ivuga ko urubyiruko rusaga 16,000 mu Rwanda rukoresha ibiyobyabwenge bivuze ngo niba bose barakoresha ibiyobyabwenge biranashoboka ko aribo bateranye inda ese wowe ari ikintu waje tugaragariza ko abo batwaye izo nda batigeze bakoresha ibiyobyabwenge cyane ko bagiye kubyara badashobora kubwira muganga ngo muganga nakoresha ibiyobyabwenge niyo mpamvu natwaye inda y'ingurane ni mu mwanya muzo kudusubiza kubw'ibyo rero njye n'abagenzi ngiye kubyo maze kuvuga haruguru njye n'abagenzi banjye turemeranya 100% n'insanganyamatsiko igira iti inzoga n'ibiyobyabwenge nizo mpamvu shingiro z'imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko narangiza mbashishikariza kuza ku ruhande rwacu murakoze. nyuma y'uko impande zose zimaze gutanga no gusobanura ingingo nyamukuru zabo abitabiriye ibi biganiro bahabwa umwanya wo kubaza ibibazo bakagaragaza uruhande bashyigikiye ndetse bagatanga ibitekerezo byabo. imibonano mpuzabitsina idakingiye mu rubyiruko iterwa n'ibiyobyabwenge mubona iterwa n'ibiyobyabwenge abumva iterwa n'ibiyobyabwenge ni bande cyangwa mubyumva mute mwebwe? Ariko byumva ibiyobyabwenge nayo mbatse yo gukora imibonano mpuzabitsina ahubwo ndabona inzu z'imibonano mpuzabitsina iterwa n'amakuru make mu rubyiruko n'ubumenyi budahagije mu rubyiruko. impamvu ibiyobyabwenge aribyo bituma abantu bakora imibonano mpuzabitsina hari igihe umwana agenda wenda ari mu rugero rw'imyaka 16 akagenda akafata amafaranga akaja kuyata mu nzoga kamwe inzoga nyinshi yamara kunywa za nzoga zikamurika ubwenge yahura n'umukobwa akamukorera ibintu byiza. ariko se reka mbabaze gatoya muri mwese mwabahungu ntakubwiye ko utarakora imibonano mpuzabitsina utari waba umugabo iyo myumvire yo ntabwo ihari ntayihari ndetse ntawakubwiye yuko agakingirizo kugakoresha biteye ubwoba kubera ko gashobora guhera mu mukobwa ayo makuru ntayahariyo ntayarahari nayo ubwo se twavuga yuko ari imyumvire mikeya cyangwa se ari ibiyobyabwenge ngo cyangwa ngo ntawarira bombo mu ishashi ngo kirazira kurira bombo mu ishashi ntabyo muzi mwebwe abakobwa mwebwe mubyumva gute? kandi uko nzumva ntabwo ibiyobyabwenge aribyo byatuma bakora imibonano mpuzabitsina ko ntabwo umuntu muzima wahura n'umusinzi urumva ikiganiro cyaratubwira cy'imibonano mpuzabitsina we uri muzima abantu banywa ibiyobyabwenge ni bandi banajanaga nuko banyweye bameze kimwe ikindi mukorana imibonano mpuzabitsina ntabyumvikanyeho muri abandi basa ntabwo uri umusinzi ngo wumvikane n'umuntu muzima. ngewe ko mbyumva umuhungu ashobora kukubwira ati rero uzanze utezerane nagutegura agasirikuri wahagera wenda hari nka fanda akakubwira ati wenda reka nze no fanda gifungure cyangwa se wamubwiye nk'ahantu ugasanga asizemo ibiyobyabwenge ugasanga noneho bya biyobyabwenge yasizemo ugasanga ugashyira imibonano mpuzabitsina. aha atanze igitekerezo cyiza ati hari igihe umuntu ashobora gutumira yajya gufungura fanta akayishyiramo ka kantu warangiza wenda ugasinzira cyangwa se ukumva bishatse ibyo bikaba ari ibiyobyabwenge si byose kandi birashoboka ariko se ikindi ntihari baba bajya babatumira ngo vayo nsure ntashyiremo n'agafanta ariko bikaba nibo benshi aho ngaho ariko ngewe ikibazo mfite hano ikibazo mfite cyane ntabwo ari imibonano mpuzabitsina idakingiye imibonano mpuzabitsina idakingiye mwabyumvishije kubitandukanye bibi
idakingiye mubona iterwa cyane cyane nuko baba bashyizemo ka gafanta cyangwa nuko umuntu aba yumva nta kurira bombo mu ishashi cyangwa se nta kugira gute buriya icyo gikorwa cy'ugiye gukora ku giti cyawe ugiye gukora busambo kubera ko ntabwo baba mwashakanye niyo mpamvu avuga ko imyumvire mikeya kuvuga ati ndakurira bombo mu ishashi. reka mbere yuko tugira gato imyumvire mikeya ni bande badufasha kutubwira nk'imyumvire mikeya iri mu rubyiruko nk'ubu icyo mugenzi wanjye yavuze indi myumvire mikeya burya nyine umusore ashobora kuba nyine mwumvikanye kuri ibyo kumusura hariho nyine hari imyabuze yuko ashobora gukoresha imibonano mpuzabitsina ariko atashizemo n'ibyo biyobyabwenge ahubwo agatekereza ati si ndamutse ntabaje abantu bakanyumva ubundi si bavuga ngo bisanzwe nanjye bwayo akanabikoresha nyine atashizemo n'ibyo biyobyabwenge nta n'ikindi yakoresha ukitinya nyine muri wowe gutabana nyine nabwo ni ubundi buryo kandi ni bwinshi cyane ubwo ngubwo siko bibere abakobwa batinya gutabaza cyangwa se kwanga kugira ngo abantu batazavuga ngo none se ubundi abagiye gukora iki siko bimeze ubwo se tuvuge ko ikibazo ni imyumvire mike none ntabwo bikiri ibiyobyabwenge cyangwa ni ibiyobyabwenge ubwo turafata uwe mwanzuro hano ni ibiyobyabwenge cyangwa bifitanye isano byose ikiruta ikindi ni iki imbogamizi aho ziri uko usanga n'abana b'abakobwa nguku uburyo baba barafite imyaka 16 cyangwa 11 haturuka hanze n'umugabo wenda shugamani ikaza ikaba yamwigisha bya bintu byose ibyo bikorwa wa mukobwa akahita afatiraho akaza gukora imibonano mpuzabitsina agasangira umwana udateye hajemo noneho ikibazo cyo kwigishwa n'ababyeyi bakuru nicyo urimo kuvuga hari abana bato b'abakobwa bigishwa n'ababyeyi bakuru hanyuma bakajya ariko n'umubyeyi mukuru yakwigisha akubwira ati uzikinye aravuga ati ugere no kubavuga njyewe uko mbyumva ubukingirizo burahari kuko abajyanama b'ubuzima baba bawufite no ku kigo nderabuzima buhari no mu nzira y'urubyiruko nyine ubukingirizo buba buhari aho ikindi kibazo hari igihe cyashobora kwireba akavuga ati se umuntu ukora mwa kiriya cyumba turaziranye yenda ndi mutoya kandi aziranye no mu rugo akavuga ati nijya kuwufata ahita wenda agarikira ukuntu nyine avuge wenda ingingo z'ijwi cyangwa nyine afata ubundi kuntu ubwo we agatinya kugira ngo batahita bamenya ko ari indaya akaba nyine yasambana adakoresha bakigiriza bitewe n'iyo mpamvu bari kubyumva. bwumvise impamvu yo kuvuga ngo ubumenyi ni bukeya ubukingirizo burahari ariko indi mbogamizi ni uko ntabwo najya ugasaba anti wanjye ari we uri muri centre de santé cyangwa ari we uri bukamba noneho se murumva ubundi bwo twakoresha kugira ngo niba ugakina uzagenda ukabona kuko imbogamizi tubonye yuko uhari turaziranye ni inshuti ya mama ni inshuti ya papa ntabwo nagera mu bwenge ariko urabizi bambaye agakingirizo noneho se ni ubuhe buryo twakoresha kugira ngo agakingirizo tuzakabona mutubwire mutugire inama tubwire ariko noneho dukoresheje uburyo ubu n'ubu kagakingirizo twakabona tukikingira ariko ubundi ahangaha mugira umunsi w'urubyiruko na centre de santé yacu ni muhura ryayo muhura kuwa gatanu sangahe saa saba kugeza mufite amasahani ayo masahani rero byose ni ukuvuga ngo ibyo abarimu babigishije by'abatoza bagenzi bacu b'urubyiruko batwigishije bitubera amasomo kandi natwe duharanire kubifata nk'isomo sibyo abaganga bacu barahari abajyanama b'ubuzima bacu barahari kuwa gatanu saa saba saa 11 mujye muganira nabo mubegere babahugure mumenye uramutse uhohotewe ari kwa kundi ugira umwaku wasinze akagumiraho akawukora imibonano mpuzabitsina ku mbaraga icyo gihe ushobora gukoresha cya kinini gikora amasaha 72 ukirinda iyo nda
hari n'ikindi ngo bakora kirinda uburwayi njyewe ni bibiri hari ikikurinda uburwayi ushobora kuba wakwandura burimo sida burimo iki hari n'ikikurinda inda itateganyijwe sibyo so ibyo byose wabyifashisha ariko uzi uko bikora kugira ngo umenye uko bikora ugomba kwegera hari ikintu mwari muri kuvuga muti kuza ahandi akakubona uje gufata agakingirizo cyangwa se nawe nagize icyo kibazo ukabona mu rugo ni wenda nibo bakora hano kwa muganga cyangwa baziranye n'abantu bakora kwa muganga. Ndi gusoza muri rusange ndagira mbabwire ikintu kimwe, wanga kuza gufata agakingirizo cyangwa se ukanga kuza kwa muganga kugira ngo baguhereze iyo miti hari ukuntu byamaje kugenda umaje gukora imibonano mpuzabitsina, ariko n'ubundi amaherezo ubuzaza we sibyo. Aho rero kugira ngo uje kwivuza cyangwa se uje kubyara umwana utari wateganyije waza uje gufata agakingirizo aricyo bitwaye se aho kugira ngo uze warwaye waza umaje gukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo babashe kugufasha aricyo bitwaye. Niyo mpamvu rero ikiganiro mpaka ukuntu cyagenze, uruhande rumwe ruravuga ruti ibiyobyabwenge niyo mpamvu shingiro ituma urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Urundi narwo rukaza ruti ibiyobyabwenge ntabwo ariyo mpamvu shingiro ituma urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Impamvu nyinshi zose twabonye imyumvire, twabonye koko n'abantu bafata ibiyobyabwenge, ikintu twababwira ni kimwe, iyo myumvire irahari kandi koko mwamwumvishe ko ni imyumvire mibi. Twabyumvishe ko ari imyumvire mibi, ngo kurira bombo mu ishashi, ngo harya ni bebe ngo kubikora uhagaze ntabwo ngo umukobwa ngo atware inda cyangwa umukobwa ari hejuru ngo ntatware inda. Ibi byose ni imyumvire mibi mwabyumvise. Abakoraga rero ibiganiro mpaka ku mpande zombi namwe mwaje kubyitabira mwakoze cyane. Ikintu twabashishikariza yaba iyo nzoga wayinyweye cyangwa se ibindi byose byabaye, icyo dushaka kubashishikariza ni ugukoresha agakingirizo kandi ntimukabitinye, mujye mukoresha uburyo bukingiye. Murakoze cyane. Nyuma y'ibiganiro abitabiriye baratubwira ibyo bakuyemo. Uruhande narimagazemo ni ukuvuga ko nyine inzoga n'ibiyobyabwenge atari yo mpamvu shingiro yo gutuma abantu bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Impamvu shingiro mbona ituma abantu bakora imibonano mpuzabitsina idakingiye, icya mbere ni ukutigirira icyizere cyo kujya gushaka udukingirizo mu gihe kiba bakeneye gukora imibonano mpuzabitsina. Twebwe imyumvire tugira ng'urubyiruko kuvuga ko utagomba kurira bombo mu shashi. Iya kabiri, ese ugiye kurongora umukobwa wambaye agakingirizo kakaheramo kumva ni ikibazo gikomeye cyane. Iyo myumvire ikaba ariyo ituma dukora imibonano mpuzabitsina cyangwa urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Jewe uruhande nari mberereyemo ni ukuvuga ngo ushobora nawe kuba wanyweye inzoga ugakora imibonano mpuzabitsina idakingiye bitewe na za nzoga. Ingaruka zishobora kuvamo, ushobora kuvuga ngo wenda ukoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ushobora kwandura sida cyangwa se ugatwara inda utateganyije. Nkurikije ikiganiro twatanze n'uburyo cyakiriwemo, wabonaga ko abana bari bahateraniye, wabonaga ko hari ikintu bakuyemo bavuga bati noneho ya makuru atizewe n'ayizewe twayakura hehe. Amakuru yizewe rero baje gusanga ko bagomba kuyoboka za Youth Corner zibera ku bigo nderabuzima ku matariki n'iminsi iri precise, kuko hari iminsi yabugenewe abajene bahuriraho ku bigo nderabuzima. Noneho bamaze kumva neza aho bazakura ibyabafasha noneho kumenya ubuzima bw'imyororokere. Njyewe inama nabagira, bareke gukomeza kumva ibihuha cyangwa se amakuru atizeye, kuko umwana bangana niba atamurusha n'amashuri nta nama ifatika agiye kumugira, kuko n'ubundi baranganya imyaka. Ibyo bakagombye kuba bazi biri mu gihe bangana, donc birangana, ubumenyi bwabo burangana. Nibajye gushaka abantu bakuru babagira inama nzima bahereye ku babyeyi babo, cyangwa niba bumva batinya ababyeyi babo bajye ku bigo nderabuzima, kuko bari abaforomo bavura ku bigo nderabuzima ni abantu batojwe kubika amabanga
y'ababagana bose.